Akamaro ko kurya urunyogwe. Urunyogwe ubusanzwe nibyo bizwi nk'ibitonore by'amashaza. Ni ibiryo bikundwa n'abantu benshi kuko ni ibiryo biryoha cyane. Urunyogwe rushobora gutekwa rwonyine nk'imboga zo kurisha ibindi byo kurya nk'umuceri utetse neza, cyangwa se rugatekwa nk'imboga zo kurisha umutsima, ubwo ni ubugari. Ku rundi ruhande, urunyogwe rushobora gutekanywa n'ibindi biribwa, muri byo twavuga nk'igitoki cyangwa ibirayi, ari naho benshi bakunze kuruteka. Urunyogwe kandi uko waruteka kose mu buryo butandukanye, ni ifunguro ryuzuye intungamubiri zinyuranye kandi zifitiye akamaro gakomeye umubiri wacu. Reka dutangire ikiganiro turebera hamwe intungamubiri dusanga mu runyogwe. Urunyogwe rukungahaye kuri vitamine zinyuranye, muri zo twavuga izongera ingufu ndetse n'ibinyamasukari. Urunyogwe kandi rukungahaye kuri proteine, fibre, ibinure bitarimo cholesterol, vitamine B zinyuranye nka vitamine B9, vitamine B5 na vitamine B3. Izindi ntungamubiri dusanga mu runyogwe twavugamo imyunyungugu nka vitamine B2, vitamine A, vitamine C, vitamine E na vitamine K. Izindi ntungamubiri dusanga mu runyogwe twavuga imyunyungugu, sodium, potassium, calcium, vitamine B2, vitamine A, vitamine C, vitamine E ndetse na vitamine K. Ku rundi ruhande, urunyogwe rukungahaye ku muringa, ubutare, magnesium, manganese, selenium, zinc, beta-carotene, beta-cryptoxycin ndetse na lutein-zeaxanthin. Reka dukomereze ikiganiro ku kamaro k'urunyogwe ku buzima bwa muntu. Nk'uko tubibonye mu ntangiriro z'iki kiganiro, mu runyogwe dusangamo vitamine B9 ariyo izwi nka folic acid cyangwa folate. Iyi ni imwe muri vitamine zo mu itsinda rya vitamine B, ikaba ari vitamine ikenerwa n'umwana ukiri mu nda nyina kugira ngo DNA ye ikorwe neza. Muri garama 100 z'urunyogwe habonekamo mikrograma 64 zayo, zingana na 16% zikenewe ku munsi. Urunyogwe ni ifunguro ry'ingenzi rero ku mugore utwite kuko rurinda umwana kuzavukana ubumuga akenshi bukunze gufata urutirigongo. Urunyogwe kandi rurimo vitamine C. Muri garama 100 dusangamo miligarama 40 cyangwa se 67% zikenewe ku munsi. Iyi vitamine C dusanga mu runyogwe ikaba ari ingenzi mu gufasha umubiri gusohora imyanda no kongerera ingufu ubudahangarwa bwawo. Ibi birinda kandi umuntu indwara zandura. Mu runyogwe dusangamo nanone beta-sitosterol, kandi ubushakashatsi bugaragaza ko imboga n'imbuto zikize kuri yo zifasha mu kugabanya igipimo cya cholesterol mbi mu mubiri. Urunyogwe rukungahaye kuri vitamine K. Muri garama 100 dusangamo mikrograma 24.8 zingana na 21% z'iyo ukeneye ku munsi. Uretse kuba vitamine K ifasha amaraso kuvura, inafasha gukama vuba iyo dukomeretse. Ubushakashatsi bugaragaza ko iyi vitamine K igira uruhare mu gutuma amagufa akomera ndetse n'imyunyungugu akeneye akabasha kuyibika. Ibi rero bigira uruhare mu kurinda indwara zinyuranye zangiza amagufa ndetse binafasha mu kurinda indwara ya Alzheimer. Iyi ndwara ifata ahanini abageze mu zabukuru, ikabatera kwibagirwa ku buryo n'izina rye aba atakiryibuka, bityo vitamine K ifasha mu kurinda iyangirika ry'udutsi two mu bwonko. Nk'uko twabibonye, mu runyogwe harimo beta-carotene, lutein, zeaxanthin hamwe na vitamine A, ku buryo muri garama 100 harimo EU 765 bingana na 25% z'iyo ukeneye ku munsi.
Vitamine A dusanga mu runyogwe ni ingenzi mu gutuma amaso, uruhu n'ibindi bice by'umubiri bikora neza. Ku rundi ruhande, flavonoids dusanga mu runyogwe zirinda kanseri zinyuranye, cyane cyane kanseri y'ibihaha n'iyo mu nzira zigogorwa, cyane cyane mu kanwa. Reka dukomeze ikiganiro ku bintu byo kwitondera ku runyogwe. Urunyogwe rwiza ni urudafite iminkanyari, by'umwihariko rusaruwe uwo munsi, mbese rutaranamba, kuko uko rugenda runamba niko runatakaza intungamubiri. Niba wifuza kurubika rudatetse, ibyiza ni ukurushyira mu mashashi cyangwa se ikindi kintu gikoze muri plastique, noneho ukagishyira mu mazi kikarengerwa, ariko amazi ntiyinjiremo. Aha ushobora no kurubika rukamara iminsi 3 rutarangirika, ariko niba ufite firigo naho warushyiramo, ariko nabwo ukabanza kurushyira mu kintu cya plastique. Reka tubibutse ko ushobora kongera gukurikira iki kiganiro kugira ngo usobanukirwe neza kandi ugirirwe akamaro n'ibi tumaze kubaganirizaho. Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara, ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Reka dusoze mbibutsa ko baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati abatabizi bicwa no kutabimenya. Natwe tukagira tuti abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko amagara ari ubukungu kandi ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora, nyabuneka kanda subscribe kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye, kuko nibwo buryo bwonyine rukumbi buzagufasha kubona ibindi biganiro tubategurira. Ikindi kandi wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, Facebook, Instagram ndetse na Twitter. Ujya ahashakirwa ugashakisha Mizero Media, ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu ningenzi cyane, bityo ubaye haricyo wifuza kutubaza, haricyo wifuza kudusobanuza, cyangwa haricyo wifuza kutwunganira kuri iyi ngingo ndetse n'izindi twabagejejeho, nyabuneka twandikira muri comments hano kuri iyi channel. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho, kanda like, ubundi ntiwihererane ubu butumwa, ukore share, ubisangize inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki ni ikiganiro Amagara n'Ubukungu. Ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media, ni ikiganiro mukurikira buri wa kabiri, ku wa kane ndetse no ku wa gatandatu. Amahoro y'Imana bane namwe, kandi tubifurije kwirinda mbere yo kwivuza.